Guys, Ibyo ntabwo iyi ni chapter gatatu nkuko twari twabikoze ubushize. Mureka kuko twari twakoze part 1 yariya okay. twize design ya super elevation. Noneho part 2 dukora alignment, ndetse tubasha gukora profile ya terrain na terrain. Kuri chapter 3 ndibuka ko twari twabashije gukora project profile. Va ku gice cya kane, nkuko ibice by'umuhanda n'ubundi biba bigenda bikurikirana, dukurikizaho gukora igice cya dukora ibyo bita assembly na corridor. Ariko mu by'ukuri ntabwo bishoboka kuba wakora corridor utari wakora assembly. Niyo mpamvu noneho iyi chapter 4 tugiye gukomereza kuri corridor, ariko turabanza ku gice cyayo cyangwa se bita assembly. Ni ukuvuga ngo umuhanda wari wose n'ubundi aho tujya ni ukuvuga ngo palette sub menu cyangwa ribbon. Murabona ahantu hari akanyundo n'agasipani handitse tool space. Tool space ni ukuvuga ngo ifite utu duce twose uko tungana, ariko turi buze gukoresha agace kayo uko ngenda mpuza wa gutya. Muragira mubibona yuko igihe di displayinga ibyo ibiri muri kari gace, ariko turakoresha tour palette. Se n'ukuvuga ngo niyo irimo ibice byose by'umuhanda urebye. Mu by'ukuri umuhanda ugira ibice bigera kuri 7 by'igihande kimwe. Uvuye muri axe se n'ukuvuga ngo turagira muri lane cyangwa igice cy'umuhanda. Ku rundi ruhande turahita tugira icyo bita curbs cyangwa se curbs bitewe n'uko ubisoma. Curbs cya curbstone murabizi, ku muhanda hari akantu kameze nk'akarigori kaba kariho gakozwe n'utuntu twa beto tugatandukanya umuhanda na shoulder cyangwa se inzira y'abanyamaguru. So ni ukuvuga ngo tour palette nkuko mubibona byanditse hariya, hari ako bita properties kariya ngiritseho, ariko twe turakoresha tour palette cyangwa control 3 kuba ukoresha ama shortcut kuri screen, na none uyikoze birakunda. So turajya kuri iyi ribbon ya palette, tuhitemo tour palette right izi duha zose hano ku ruhande. Ndaje mbere kuko mugenda mukoresha buri mwimwe. Murategereza gake imashini igeragenda irodinga, ariko mugerageza no gukurikira uko tugenda tubikora kugira ngo rero design yari yose. Ni ukuvuga ngo tukimara kugera kuri tour palette, ni ukuvuga ngo turabanza duce dukore assembly. Turayikora tunyuze under create design ribbon, none turangiza duhite tujya kuri assembly. Turabanza dukora assembly mbere yuko turodinga ziriya tour palette. Create assembly urakirikaho, nurangiza utegereze imashini irodinge, then hasi murabona ko ihita ikubaza assembly name. Tudatinze reka tuyite assembly 1, wenda dushyireho rimwe dukoreshe ibibasha kuza kutworohera. Description nkuko nabivuze muri part 1, 2 and 3 ushobora gushyiramo izina rya cyangwa ugashyiramo izina ry'umuhanda uri gushushanya. Assembly type dufitemo ubwoko bwinshi, dufitemo ni divided crown road, ariwo wa muhanda ufite ibyerekezo bibiri ariko nanone ukabumena habiri. Umuhanda uri kuri crowned road ni umuhanda ufite center iri hejuru n'amazi akameneka iburyo n'ibumoso. Ubwo kubwa kabiri dufite ani divided planar road. Planar road ni ya mihanda yo mu byaro, aho uzasanga umuhanda umena ku ruhande rumwe ukanagira fosse cyangwa se side ditch imwe, haba iburyo cyangwa ibumoso ugasanga uramena hamwe. Noneho ubwoko bwa kane dufite divided crowned road. Divided ni ukuvuga ngo yo iragabanyije. Iyo amaze kuba divided nabaha nk'urugero rw'uriya muhanda uva mu mujyi werekeza Nyabugogo. Urabona hamanuka imodoka ebyiri zibangikanye zinyura ku gihande kiriho traffic police, noneho nizo ziva Nyabugogo zikazamuka ari ebyiri. Ariko mwibuke ko ibyo bice byombi bigabanyijwe n'akantu karimo amapoto y'amashanyarazi arimo n'indabo, ni ukuvuga ngo karariho niko bita median. Rero ni ukuvuga ngo assembly zose ni enye. Noneho rayiriwe bavuga ni ku magari ya moshi kuko rayiri murazizi. Others rero ni ukuvuga ngo ari igihe uhereza software nka Civil 3D ntubashe kuyibwira igice cy'umuhanda, ariko uyu munsi turakoresha undivided crowned road. Noneho uhitamo assembly type, turakoresha iyo hejuru. Noneho iyo ukoresheje others ni ukuvuga ngo yo yihitiramo. Ibyiza ni uko udesigninga wabwiye software ubwoko bw'umuhanda ushaka gukora kugira ngo itaza guha ibitandukanye n'ibyo yatekerezaga kuba ujya kudesayininga. Undivided planner ni umuhanda umwe n'icyerekezo kimwe. Hano reka dukoreshe crowned road. Undivided nanone idafite median. Assembly style
urasiye mu burisita yo harimo basic ariko yo hakora gacumu n'ubundi yo kiri tsatsi tubona izindi ushobora kuzirinaminga noneho code set style harimo all codes hano turakoresha all codes tukirike okay so hano ni tukirika okay turake machine loading yo gakiye noneho kwiga software bisaba kuyisoma kuri caso barahita bandika ngo specify assembly baseline location nuko ngo niwe uribuze gutegeka software yaho igomba kubishyira iriya assembly dukoze assembly ni icyubundi mu magambo makeya nuko ngo assembly ni nka center y'umuhanda kuko ni europeeri y'ibindi bice uribuze gukoresha nituza gukeka no kuvuga ngo turaza kugeraho imashini za kugera itubaza ngo se ibura bishyira iburyo cyangwa ni ibumoso no kuvuga ngo aho ngaho rero niho software ugitegeke cya assembly bunini center y'umuhanda ni europeeri cyangwa reference ugenda ufatira ibindi bice aka kantu mubona niko kitwa assembly assembly no kuvuga ngo niko tuza kubakiraho nuzo ya corridor cyangwa ya typical profile cyangwa se mu gifaransa abantu mujya mukora mukoresha nka za software nyonkunda gushyira mu majwi mu byukuri nge sinzi kizikoresha pe gifaransa ndakizi ariko software ya z'igifaransa zirarushya zisaba ibintu byinshi no kuvuga ngo yo tugakoresha nyine tugiye guca center kugira ngo dukore profile type cyangwa se typical profile so aka niko bita assembly kandi twakise assembly 1 no kuvuga ngo turekete dusubira kuri ya tour palette yacu ariho tugiye gukura ibice by'umuhanda sasa and palette ribbons turaklika kuri kara kameze nka calculator ariko kitwa tour space tour palette nuko ngo tour palette command ro na kanga kari kanga kurure ngashyiremo aha hagati kugira ngo tubashe kugira nuko ngo no klikaho ukabona kameze uku nguku no urugerageza kureba muri aya magambo ari ku rwanda dufiteho basic dufiteho rain dufiteho shoulder dufite median dufiteho cables nuko ngo ugenda uhitamo igice ushaka kugira ariko turabizi neza wenda burya gushushanya nubundi bigusaba gutekereza cyane kuko no kuvuga ngo imashini ibyo uyihaye ni byiguha wowe no kuvuga ngo uyifasha kuyitekerereza ese gushushanya umuhanda nkanga ko mfite basic nkagira rain nkagira na shoulder ndibuze gufata kuri assembly hano none mpite mbanzaho shoulder mbere yuko nshyiraho rain ndakiraho median mbere yuko nshyiraho base icyo gihe no kuvuga ngo niwe bitekereza ariko itegeko cyangwa se ihameri hari nuko uko mbibabwira ariko muzajya mubikora se kuvuga ngo nuko bategeka ariko niyo principe niyo principe no kuvuga ngo yuvuye muri center y'umuhanda ushyiraho inzira y'ibinyabiziga cyangwa rain wava kuri rain ugashyiraho cable kuko ushyiraho drainage wamara gushyiraho drainage hirya hakahita hajya shoulder shoulder no kuvuga ngo niyanzira y'abanyamaguru no kuvuga ngo turabitondeka uko bimeze reka dukomeze nanti rero ko extendinga no kuvuga ngo agace ka mbere dushyireho hano dufiteho ama assembly dufiteho harimo ibintu byinshi cyane kuko nibitagaragara aha ngaha ndaje mbere ku hasi ukirika noneho ukagenda uhitamo icyo ushaka basic rain divided highway dufitemo primary road dufitemo divided highway aho ni muri basic basic rero nuko ngo muri under basic twa dufitemo turato mu twose urabona ni selecting hano kuri basic hahita hazamo basic line basic rain transition generic pavement structure n'utundi bivuze ngo ndamutse nje ngakirika nkanga kuri rain naho urahita ubona under rain ama rain nayo afite ubwoko bwinshi kuko zera ziri basic harwo ushaka gukoresha biri ariko biterwa n'ibyo ugiye gushushanya kuko mu bizana no gutegeka ibyo ushaka gukoresha mvuze ngo nijya kuri rain hano urabona naho birahita bihinduka haraza basic hajemo biriye ninjye kuri rains ubu ni ubwoko bw'ama rains y'umuhanda ibisate cyangwa se inzira z'ibinyabiziga ni zera ziri muri rains bivuze ngo rero buri ka item kari hano kagiye gafite ibindi bikarimo n'ama media afite ubwoko bwinshi biterwa no gushaka gukoresha ku muhanda wawe so under rain rero ni izo liste zirimo ushatse shoulders nazo hari ubwoko bw'inzira z'abanyamaguru no kuvuga ngo ni izi ngizi kuko urabona naho tugeze kuri shoulder nitugera kuri median nazo zifite ufitemo ubwoko butandukanye nubwo ngubwo mwasha kubona mu median constant slope with barrier median depressed nitujya kuri cables cables ni twa tu parite ku mihanda kama muzatubona tumeze nk'udu side drainage duhita dutandukanya inzira y'imodoka n'inzira y'abanyamaguru gakona no ku draining amazi urban curb gata general gata murabizi ni umureko ariko hano byamaze kuba side ditches daylight ni handi haba matari dutegura n'amarambure ibyo nabyo turaza kubikoresha kuri corridor tugiye gukora
turagerageza gukoresha data zimwe nk'izo nakoresheje mbere kugira ngo tuzarebe tugera kuri ukarikira gukora quantity takeoff. Iyo ukiritse kuri aka ko hasi ihita ikwereka ibindi bihishe, kuko ntabwo kuri aka gace dufite ibi byonyine. Ni ukuvuga ngo ninkirika hano hasi right click, urabona base line n'ibiki byose. Bivuze ngo rero hari na generic, hari condition, hari ama trenches. Urabona duhita tujya kuri trenches, nazo zifite channel. Iyo ushatse gukora nk'umuhanda ushaka trench, dore ni aka kantu muzajya mubishakiramo aka gatabo bita tour palettes. Tunyuze muri palettes, ubwo ni nka ribbon yayo, niyo muzajya mugera mubireba. Harimo ibice byose bishoboka, za rehab, hari bridge, ibiraro, umushushanyo umuhanda ukagira. Urabona ko hanga tugeze kuri bridge, niyo nari mpisemo. Dufitemo rail single, dufitemo bridge box girda 2 na girda 1. So ni ukuvuga ngo aka rero niko nagira ngo mbanze mpayirayitinge mbere yuko duhita dukomeza. Ariko ibyo dukora byose turagerageza kujya tugenda tubyiga tubikacinga, gusoma, kubifata mu mutwe, ndetse noneho ukabanza ugategura ibyo ugiye gushushanya mbere yuko ubigira. Kuko iyo utabikoze, ni ukuvuga ngo ikikubaho ni uko ushobora guhita ubusanya ibice by'umuhanda. Byaba biteye isoni n'agahinda uramutse uvuye kuri iyi assembly, warangiza ugahita ushyiraho ugahita ugenda ukishyiriraho wenda nka kebo, noneho amazi akajya agenda hagati mu muhanda, imodoka zikagenda hakurya y'inzira y'abanyamaguru. Ntabwo ari byo, ni ngombwa ibice by'umuhanda biba bipanze nyine nka kwa kundi bisanzwe. Noneho reka tujye kuri lens. Ni ukuvuga ngo turakoresha iyi ya mbere, nubwo nyine ari nyinshi, ariko uhitamo iyo ushaka iza kutworeza. Turakoresha lens super elevation. Numva rero twakoresha twahera ku ya mbere kugira ngo mu bindi bice biteye n'amakomenti muzaba mwagiye mushyiraho, nzagenda mbereka n'ukuntu ushobora gukora imwe ku yindi, kuko zigiye zitandukanye aho zitandukana ndi buze kuhabereka. So numva rero tugiye guhita dukomeza noneho tukareba uko ukuntu bimeze. Rero nuvuga ngo tujye assembly twayise 1, noneho assembly type twayise undivided, then tukirika ok, duhite dushyiraho ya median yacu nkuko tumaze kubivuga. Duhita tujya kuri tour palettes, dufatira iri ku rone delay, dukoresha iya kabiri. Noneho hano icyo ukora ni ukuvuga ngo aka gataburo bahita baduha nako twuzuzamo ibirebana n'iyi crown delay. Ni ukuvuga ngo turagerageza gusoma description show tour tips. Yes, noneho muri general dufite turukara, hano ushobora guhindura ibara, ugahindura layer, line type, ubwoko bw'imirongo nimba ari dash dash, line scale ukani rimwe, plot style by color. Ni ukugerageza gusoma. Noneho muri data dufitemo default loop in layout mode rust, default loop offset in layout 10, geometry general mode .net, .net class name sub assembly crown drain. Muri kaka ryo twafashe iyi crown drain ryo ndi kwabira sub assembly crown drain, bibuka kaka ryo ari giye turi gukoresha hano ku ruhande. .net assembly name program, aha no guhanga naho yagiye ikajya kubika. Noneho hano dufitemo izindi parameters, kuko ugenda uparametra bitewe n'ibyo uri buze kugenda ukora. Niyo mpamvu tugiye gukomeza advance. Dufitemo noneho umuhanda, twibukiranye ibintu bibiri. Umuhanda turi gukora ni chronic road. Chronic road turabizi neza yuko ibigomba kumena habiri, niyo mpamvu hano mfite left rain slope ndikoze gushyiramo kabiri, n'igice cyangwa dukoresha inaha right rain slope kirimo kabiri. Noneho utu tuntu twose turubuze kugenda tutwuzuza. Noneho mugerageza kudusoma, nuko left rain ifitemo kabiri ariko ndashyira kabiri n'igice mu kanya, right rain nshyiramo kabiri n'igice, version R2013 super elevation axis rotation unsupported, kuko nanone yamurika ko chapter 1 twize super elevation ushyiramo axis ya hiza ku rotating ni left cyangwa ni right, hano ni unsupported. Left rain width, urabona left rain slope ni 2%, then hano urashyiramo width. Umuhanda hano mu Rwanda nuvuga ngo dukunda gukoresha gatatu n'igice na right nayo ni gatatu n'igice, umuhanda ukaba ufite karindwi. Noneho default percentage left slope kabiri n'igice, default right naho tuyayigira kabiri n'igice. Izi slope rero ni ukuvuga ngo ni slope z'ama lanes. Mwibuka ko hano hejuru twa twahashyize
kabiri n'igice no kuvuga ngo turabinganisha noneho base left slope noneho aha no tugiye mu mare ya base gusasa mu mare ya y'umuhanda nk'abantu mukora ibintu bya geo technical nimvuga layers murabizi umuhanda mukukora kugira dukora layer wenda ya 25 bitewe na drum compact cyangwa na rora compact turi buze gukoresha batsindagira kugira ngo uze kubona ya proctor cyangwa se ya compacity ya 95% nuko abantu wenda mwakoze ibintu bya geo technical murabasha kubyumva no kuvuga ngo rero umuhanda ugira ibi amare yatandukanye hano no kuvuga ngo buri layer yo baye byiza none nayo itsindagira iri kuri slope ugomba kuba ufite umuhanda kugira ngo layer zize kugenda zose zingana azaba izo ubanjije gutsindagira ziri flat ukaza kumena amazi yashyize hejuru hari urwoza kugira kare ku ruhande kanini ahandi uhituma layer kandi ntabwo biba ari byo so base rero base left base right ubu no vanga iyi ni layer ya base noneho pavement tuvuga kandi nka stone base ya mbere ni ya kabiri kuko ni buryo ni bumoso base depth naho aho se tugira dushyiramo utubara noneho sub base ni couche de base kuko dufite sub base tukagira base tukagira base course n'ibindi ibice by'imihanda byo murabizi biterwa n'amare ushaka gushushanya so left rein hano turayigira 3 n'igice naho ariko dushyiramo 3 n'igice default left slope turagira 2 n'igice gusandaza kuberekana none ukuntu ushobora gukora mwikosa hano washaka ugakubita hano nanditse 25 hasi nkandika 2 n'igice uretse nze kubereka ikiza kuba kugira ngo mujye mwandikamo hano mwitonze urabona ara kuri left slope ahejuru nshyizemo 25 negative 25 nanashyiramo 2 n'igice kubera no rwa ngo iri kosa nkoze uraza guhita ubona ikiza kuba ni tujya guca rain yacu irazimeze nabi noneho mu kubihindura turaza guhita dushyiramo 2 n'igice bite byikosora hari udukosa ngiye nankoramo hano kugira ngo nurikora uzamenye uko uhita urikosora noneho ikindi nenda kuvuga hano kugira ngo babashe kubyumva neza kuba slope ntashyizemo 2.5 ngashyiramo negative 5 ari left na right nuko ndi gukora design yo muhanda uri rounded nuko ngo center y'umuhanda igomba kuba iri hejuru noneho slope ikaba negative ikagenda imanuka ijyana muri drainage iburyo na hari ikajyana iburyo nuko ngo hamwe ndamutse mpashyize plus ana nkashyira negative umuhanda naba nshatse kugira plana kandi siyo design nabahaye imashini utwo tuntu mujye mudutekerezaho cyane bizajya bibafasha noneho izi layers zo hasi zo ushatse wazireka gutya ariko nuvuga ngo uwakubwiye kudesigninga ni wowe uzi ya z'umuhanda nanone wenda gukoresha ariko cyane nenda kuberekana inzira munyuramo muzashyiramo riya uko mubishaka cyangwa se uko bakozi bantu babasabye kubikora ariko nta kigoye so twuzuza aka gataburoni karangira nta kindi turi gukore uretse guhita dukirika kuri ya assembly yacu muri center yayo hagahita hajya hagace kiburyo ariko hano kubera ko twabishyiremo icyarimwe biraza kugenda byose bihita byizanamo nk'uko mubona njye nanuzuzamo amareya impande n'impande noneho niturangiza iyi rain turi buze kugerageza gukora indi noneho igenda idufasha kuba mugira ikintu cyomeka kitaza kurira ibasha gutuma tugera dukora agace iburyo agace ibumoso noneho bikagenda bigenda neza reka tugerageze gukoresha wenda iki gice hano kareka dushyiramo 0.20 ubwo ni centimetero 20 kuko turi gukora mu buryo buri metric base depth turakoresha 0.15 noneho pavement depth 2 dukoresha wenda 0.025 noneho pavement 1 ubu hano n'ubwo ni santimetero ebyiri kuko turi gukora muri meters bivuze ngo nifata 0.05 yaba ari santimetero eshanu pave 1 depth dukoresha 0.04 noneho ahandi gira ibintu byose twa tumaze kubisetinga niturangiza turagerageza wenda kweditinga ibice bimwe na bimwe ndibwe mu byose turangira none icyo ngiye gukora ndajya kuri ya assembly yanjye mpite nkirika kuri center muri center mo hagati muri aka karongo ko hagati noneho hano tugerageze gusoma handitse ngo select marker point within assembly nuba ngo tuhita dukirika mo hari hagati gahite iyica ariko mwibuke ko iyiciye bimeze gutya kubera iki
kubera yuko ahanga hano kuvuga ngo ibashije kuba igumijemo turatuntu nuko hamwe na hakize 25 ahanu hakira 2.5 no kuvuga ngo rero iri ni ikosa riba ryabayemo urebe ukuntu iyi assembly imeze hirye imeze neza hano kameze nabi kugira rero ngo ukosore ibi ngibi niki no kuvuga ngo icyo uri bukore no gukirika kuri iyi assembly nanyiza right click none nkajya kuri properties turayikirikaho niturangiza duhite do right click proper cyangwa se andikije muza proper properties enter kagata block kagaruke uscrolling uje hasi no hani nanditse negative 25 na hanga ndahita mbihindura mbigire 25 ndahita byikosora hano ku ruhande namwe mubireba bivuze ngo mu gihe umubare wagucitse wende gukora design n'uwumva uruhutse mu mutwe kuko iyo naniwe ukora mabi negative 2.5 hala bila hita bjiko sora kukono kukua ngo, ura muna kubi yasebi kusoka. Kukono nandi sema kunya nagata anu hande nandika, kabili ni jiturum vizo siropo za redire zita nuka yinu mambo jahisebi vimera kuria. Iviromba mbikoze kujira ngo nura muka, uwikoze uzame nyaha anasa kubiko sora. Dizaina itazaa soka, imeze nabi. Ngorona kufuga ngo, utungutu kwa samuza mojira nda mojira jiza ku... no kuvuga ngo nari ngeze hariya nari kubabwira aya makosa amwe namwe nyine agenda akorwa ubona ko mpinduye hari akabiri nkagira kabiri n'igice atakiri 25 ahangaha bita bikosoka noneho ahantu mu gihe twatiri gukoresha iriya iri crown drain nakuvuga ngo ni crown kandi tukaza tugukorera icyarimwe noneho mu kanya ndibuze kuba dukora indi assembly kugira ngo dukoreshe ubundi bwoko bwa metric rene sub assembly iyi rero nakuvuga ngo za layer nimugerageza kureba aya mabara dufite hano murabona aya mabara adasa nakuvuga ngo amabara aragenda atandukana bitewe na Maria twagiye duhereza umuhanda kuko no kuvuga ngo umuhanda ugiye ufite layers zigiye zitandukanye ubwazo hari y'umuhondo hari y'umukara hakaza iriya y'ubururu noneho bikagenda bisa nk'ibitandukana ho gake so no kuvuga ngo rero noneho akandi gace kari kagezweho na akangaka ko kuba twari turi kuri iyi nuvuga ngo nitujya gushyiraho nuze shoulder matte surface nuvuga ngo nayo none ikintu cyose ukoze bagenda baguha akagatapu kandi nuvuga ngo gutegetswe gukora iki ubutegetse kuba ugenda uhindura ibice by'iburyo ibumoso shoulder width nuvuga ngo hano nuvuga ngo tufitemo kabiri n'igice turagira rimwe n'igice aha nuvuga ngo ni shoulder naho turi gushyiraho nabandi metri mwe n'igice spiralization ntabwo ari ngombwa shoulder slope direction away from crown urumva ni hanze y'umuhanda shoulder slope turagira kabiri noneho sub base daylight katigire kabiri n'igice wenda rero katigire kabiri n'igice noneho kabiri 2.5 aya iranga kuri uyindo 2.5 noneho daylight slope provisa mayimba ku metero no kwanga mu iteka no ndetu yabara muri ngo ni kimwe cyaka ni tibara munoza muri fractions ntabwo tubara muri percentage daylight slope no kwanga zaite umva yuko bari kuvuga mayimba ku metero mikingo no ndetu yabara mu ma fraction daylight width uyihubure ubugari bwawo ni 18 spiralization base ntabwo ari ngombwa iyo biri ngombwa utike ushyiramo yes sub base slope nitya gushyiramo sub base slope ni kuvuga ngo ni kabiri ushobora kugira kabiri n'igice nanone aya mariya nayo ukayafiringa nk'uko twabikoze n'ubundi kuri ren ni ukuvuga ngo pave one depth ni 0.025 ni ukuvuga ngo ahangaha ni nkirika reka dufate shoulder extend iyi ngiyo hejuru reka tuyihindure dufate extend all ni ukuvuga ngo shoulder width tugire rimwe n'igice mashini ibaye ikibaho
shit. Nukubango tufate shuru da extend subbase. Badukoreshe ndabona indi itari kuba supported. Kweditinga ndabona imashini igenda nabi. Wenda kwanza mbereke ubundi buryo tubigenza kugira ngo. Guys, ndabona machine yari naniyeho gakeya ariko mu buryo bwo kugira ngo kongera duse nk'aba akora indi assembly bundi bushyashya noneho duhite dukomereza aho twari tugeze kugira ngo wenda ngende mbibereka kimwe ku kindi ukuntu dukora ya assembly ukuntu turi buze gukora ibice byose by'umuhanda nubwo ari turangiza assembly dufate rain dukore dukore cab noneho cab nituyivaho duhite dushyiraho shoulder nituyivaho duhite dukora daylight so twagiye nubwo ngo assembly ni one assembly ya mbere ubwoko bwayo ni undivided column load all codes ok tukirika nitumara gukirika nubwo ngo turaza duhitemo rain tufatira iri kuri rain noneho turagerageza ku kugenda tubihindura tusetinga no kwanga turakora setting kuko tumaze kubyiga mu kanya noneho bitugeze aho tuza guhita tubishyiraho biriya bice nk'uko nano mwagendaga mubibona noneho kugeza ubwo tuzakoresha izi data tukarangiza tubonye amakantite ibyo tugomba gukora byose ni ukuvuga ngo aka gatabura ndibwira atari bwo bwa mbere mukabonye mukajya nimaze kugakoresha bishobotse ubonye aya masirope agize ni uko ibingibi biba biri default kandi uba ugomba gukora n'ubundi muhanda ugomba kugenda ukaguha ibintu bifatika kuko uwo udizayiningira ni ukubwira ati noneho hari umuhanda ufite metero wenda imwe n'igice nimba ubaho koko ariko iteka gushushanya no kunguko ubigenza ugenda wuzuza utu dutaburo urabona iriya ni assembly nayikoze murabizi kariya center y'umuhanda iki noneho ntangiye gukora sasa ni corridor ni corridor ni ukuvuga ngo iyi mfashe ni ukuvuga ngo ngiye gufiringamo amadata yose murabikurikira nk'uko ngenda mbihindura ahangaha no mugende mubona icyo ngenda mbibyaza icyo gihe biri buze kuza kubafasha namwe kuba mwabikora uhitemo yiberanye n'umuhanda ugiye gushushanya ugenda ufiringa ni ukuvuga ngo iyo umaze guparametera utu tuntu twose turimo ahangaha ni ukuvuga ngo icyo nkora ni uko ngenda nkazomenga nagera kuri uyu muhanda nimaze gushushanya simba ngikiritse kuri assembly ahubwo njya kuri aka kantu k'akaziga ko ku ruhande noneho akaba ariko nkirikaho agahita hajyaho ya shuruda kuko izi ni shuruda ndi gushyiraho noneho mwibuke ko hano hari right ngiye kuhashyira left ngira left ndaza ku gice cya left cy'umuhanda nzuminge mbone ka kaziga nanone k'umuhondo nako nindangiza mpite nshyiraho shuruda y'iburyo kuko inzira y'abanyamaguru hari aho usanga iri iburyo n'ibumoso ubwo ugira uruhande rumwe uyishyira uruhande rumwe ni ukuvuga ngo ikimaze gukora kano ko hagati ni ka assembly iyi turi kugira dukora ni corridor still turacyakora kuri alignment 1 imwe twatangiriyeho mu ndwi mu bice bya mbere byarangiye noneho nyuma yo gushyira ahangaha ni ukuvuga ngo dukoze rain tugishyiraho shoulder mu kanya naho tugiye guhita tugenda dukore namaze dukore na daylight dukore indi assembly iyi ni iya kabiri muri paki ya mbere n'inyigize rimwe noneho dukore indi assembly nanone kugira ngo mbere kuko dukoresha ibice bitandukanye iyi assembly ni nimero ya kabiri iriya ya mbere tugiye gukoresha noneho rain tugiye gukoresha reka dukoreshe duhitemo iyihe muri izi ngizi kuko zose ubu ni ubwoko bwazo dufata iyi ya mbere noneho tugerageza gufiringa nanone twa du parametre ni ukuvuga ngo mugende musoma slope turi kose tujye turimo nkuko twagiye tubyuza nagerageje kubisubiramo inshuro nyinshi kugira ngo nibura mubashe kujyanamo mubisoma musobanukirwe buri kimwe si ugupfa kuzuzamo gusa mugaba mugenda musoma nimba ari base depth tumenye icyo ari cyo ku cyari base ingana gutyo ese sabu beze ku kingana na 30 super elevation kubera iki ngomba kuyishyiraho byose bigenda bidependinga n'ubwoko bw'umuhanda uri gushushanya cyangwa se na design nawe urimo gukora
iyo maze kwemeranya na mashini ko ari biriya icyo mpita nkora mpita nza ngahita nkirika kuri assembly mfite. Assembly rero ni aka kantu karimo umurongo utukuramo hagati niko kari akazeru niko kaba kampa senta y'umuhanda kugira ngo abashe gushyiraho ibindi bice bigiye bitandukanye. Ni ukuvuga ngo hano tujya kubyuzamo umwanya ko nashyizeho left, noneho hano ngiye guhindura mpashyire right, kiriho igice cya kabiri cy'umuhanda. Nanone ni ukuvuga ngo ndongera nzuminge nkirike akareka ndinge ninangiza mpite nkirika iburyo naho hajyaho ikindi gice cy'umuhanda. Ni ukuvuga ngo ibi ni ibice bibiri by'umuhanda. None ndangiza ndajya kuri shoulder nshyireho turangije rein aho hejuru, turangije rein niukuvuga ngo turashyiraho cable. Nitujya kuri cable turazana none duhitemo ubwoko bumwe dushaka, ushaka gukoresha ubwa mbere, ushaka gukoresha ubwa nyuma. Noneho urumva turangira rein dushyize tujya gukora cable. Nitunyiza cable turahita dukora shoulder, nitumara gukora shoulder dushyiraho daylight. Ubwo ugenda ukurikiranya ibyo bice uko byemeza kandi reka tugakomereza gutya. Ni ukuvuga ngo ka gataburo karahita kaza hano, aka ni aka cable. Cable hano uvuga ngo iyi ni property za cables, ni property za cables. Ni ukuvuga ngo nazo tugiye tuzifiringa. Ni ukuvuga ngo wowe ugenda usoma, ugerageza gusoma urban gate general. Aha, reka dukoreshe urban gate general. General iriya ya mbere ni ukuvuga ngo naho murageza gusoma. Super elevation access supported, hano igomba kuba irimo. Side ni right, mbaya ndibuze guhindura hano right, mpagire left njye gushyira ino. Intersection point gutter edge, ese bifatire he? Gutter ifatire he? Ni kuri irafatira kunoze kuri edge ya drainage cyangwa se y'umuyoboro w'umuhanda. Noneho gutter slope method ni outside drain, ni irimo. Nuvuga ngo ugenda ufiringa aka kantu kandi ukakuzuza wumva ibyo uri gukora, atari ukuvuga ngo nabonye buzuza gusa. Noneho muragasoma byose kuko n'ubu tugiye guhita dushyiraho noneho cable. Urabona aka kantu kaga cable stone, niba uvuga cable urabona biringaniye n'umuhanda kakazamukaho gato, kuko ni ukuvuga ngo shoulder iri buze kujyaho cyangwa se akotema iri buze kuba iri sureleve, irabiri yenda kuba hejuru y'umuhanda. Noneho icyo tugiye gukora, tugiye kuyifata noneho turebe ntoza property zayo. Iyo umaze kuyishyiraho ugashaka kugira ikintu uhinduraho, urayikirika right click property cyangwa se ugatayipinga property, warangiza ukongera ukabona ka gataburo ugahinduramo ibyo ushaka. Properties enter, ukongera ugahinduramo ibyo ushaka. Mu gihe wamaze ubibonye wiro tubiye wamaze kwishushanya niko ubigenza, uyikirikaho right click ukatayipinga property enter, ugahita ugenda ugahindura saa tatu. So hano icyo tugiye gukora noneho ni ukuvuga ngo tongera dusubire kuri urban cable gutter. No hariya hari right tuhashyire left, kuko tugiye gushyiraho cable y'igice cy'ibumoso cy'uyu muhanda. Turaklika kuri kari akaziga nanone byiteranye. Nyuma ya hano rero ni ukuvuga ngo tuhita tujya kuri shoulder. Ni ukuvuga ngo twahereye kuri rein. Rein turaza dushyiraho cape. Nyuma ya cape noneho reka tuyiraje tuhite dushyiraho noneho shoulder, inzira y'abanyamaguru. Noneho ugize nk'ibyago kariya kakagenda kari agaturu pallets. Ni ukuvuga ngo nta kindi ukora ni uko tuhita tugaruka aha hirya kuri tour space, tujya kuri kari akantu kameze nka kacureta, then noneho tugarura muze tour space. Ni ukuvuga ngo niho ugenda ubikura. Noneho ndibwira icyo tugiye gukurikiza hano, tugiye gushyiraho shoulder. Urabona kuri plan view nta kintu cyari cyahinduka, turacyafite alignment zonyine, turacyafite ya matangenti atari yirakoruda. Muri buze kubona ubundi korido y'umuhanda yongeraho iki kuri ya plan view, ariyo turi kubona ahangaha. Urabona nta kintu cyari cyazo, ariko igihe turi buze kuba tumaze gukora muze parameters zose, uraza gusanga ibintu bita bijyaho hano. Aho twagiye tumira twuzuza mashini igenda ibibika. Ni ukuvuga ngo igenda ibibika, nta kintu na kimwe igenda isigaza inyuma. Noneho nongeye mbibutsa neza yuko iyo ushushanya umuhanda ushushanya uviva ibyo uri gukora. So tugiye noneho korido, iyo twakoraga amasembure noneho korido ni ukuvuga ngo niyo tugiye guparametera sasa, kuko niyo tageti dufite. Ubundi tugushaka gushushanya korido, ariko ntabwo washushanya korido utakoze asembure. Korido turayita korido 1.
description ni bisanzwe ushiramo icyo ushaka mu muhanda cyangwa se izina rya simbizi kuri style turakoresha standard ijya muri layer yitwa C-Road Corridor alignment ni alignment wano dukoresha kuva twatangira iyi course noneho profile profile amaze no kuvanga iyo ukiritse kuri kara gacumi ufite alignment menshi kuri kara gacumi ugahitamo iyo ushaka ariko nuvanga style turacyakoresha alignment 1 noneho hasi harimo existing surface dufitemo surface 1 noneho assembly hano muri aka ka dialogue ka corridor turibuze kwibwira ko twakoze assembly 1 kuko nuvuga ngo n'ubundi niyo twamaze gukora mu kanya noneho ugiye kuri parametre mu gukora musufashe nko kuri iyi corridor ugakoresha assembly 2 kandi atari twashushanyishije nuvuga ngo ubu yibwiye gufata data ahantu zitari zidahuye n'ibyo wagiye usettingamo existing surface noneho uhita uyibwira surface wakoresheje niyo cyagiye kimara kurotingamo amapuwa yise ngo iki ni ukuvuga ngo kuri assembly ni assembly 1 kuko mwa dufitemo 1 and 2 iyi ya kabiri rero nimwe tumaze gushushanyaho mu kanya iyi ya mbere mwibuka ko twayikoze iri harya hejuru ni ukuvuga ngo turakoresha assembly 1 target surface ese surface twakoresheje dutangira gushushanya n'iyi murayibuka mugerageze musubire mu mavideo y'ubushize kuko buri kimwe cyose umuntu aba agomba kugenda akiga kandi akagira ni ukuvuga ngo surface twakoresheje yitwa existing surface ubu ni ukuvuga ngo ibintu byose byose birasetinze tugahita dukirika ok set baseline and region parameters so zigomba kuba zisetinze niyo mpamvu haba hari green checked cyangwa se hari hatikinze wangiza ugahita ukirika kuri ok ni ukuvuga ngo icyo ni ukuvuga ngo tugiye gukora ya corridor yacu nidukirika ok reka muze murebe change noneho ni ukuvuga ngo hahita haza aka gataburo noneho iyi taburo yo bayita baseline region parameters kuko hafi tumaze kureka hari green checked cyangwa se hari ticked havivuye hahita hatujyana muri iyi taburo noneho iyi dialogue noneho corridor mureka ko twayise rimwe then hano ni ukuvuga ngo icyo tuza guhita dukora turahita tujya kuri alignment ni iya mbere profile layout ni iriya twayibonye assembly irimo twujujemo start point ni 0 end station ni 940 naho turahita tujya kuri set all targets ni ukuvuga ngo ureba amafrequency y'amatarget ku byanyu byose ushyiramo igenda ibibikanye n'ibikwereka aho ugeze niyo dukirika kuri set all targets noneho icyo tuza gukora ni ukuvuga ngo kuri surface object name hariya handitseho ngo click here to set all to set what to set surfaces so hariya nari nkiritse rero nuko ngo nkoze kuri ya surface niyo mpamvu ari nzo gukirika ok ni nkirika ok nda applyinga none hit imbwira aduhita iduhereza iyi warning cyangwa se ya dialogue ndavuga ngo the corridor definition has been modified and needed to be rebuilt what do you want first ahantu ha mbere haranditse ngo rebuild the corridor hasi bakavuga ari amagambo akavuga ngo the corridor will be rebuilt to apply the modifications hasi bakaba bati mark the corridor as out of date the modification will be saved but the corridor will not reflect them until rebuild is done at the later time so hano no kuvuga ngo uhitamo ariko uhita ukirika kuri kara ka mbere gahita biri rebuilding wanyuze ugakirika ok ukajya kuri plan view noneho hamwe twaba dufite ama tangent n'ama circles bihita bihaba rero sasa no kuvuga ngo byandi twahere cyaje du parametra no kuvuga ngo ni ibyo bita dushaka noneho hano iravuga station 00 hari hari akantu k'umuhondo handitse ho BP iyi BP ivuga beginning of beginning point ariko noneho nitugenda tukagera hano inyuma no kuvuga ngo ho haba handitseho EP cyangwa se end point ni nkozanga tinzaho irahita impa amakuru y'iyi corridor yose name corridor 1 style ni standard layer ni zero the corridor code set style ni all codes ibintu byose abantu nagiye mbitikinga ugahita ukomeza no kuvuga ngo rero nuko ngo ubundi dukora iki ni iki ngiki tureba aka kanya nicyo twita corridor no kuvuga ngo ni umuhanda uri tabulated kandi ufite nama edge noneho kugira ngo bigaragare kuri abo bimeze nko biri vague ubundi ukozaho mouse kuri ugakirika bikiselectinga warangiza ugakora right click noneho uraselectinga ugakora right click warangiza ukaza hano handitse ngo display order noneho ukagira ngo send to back kugira ngo nuvuga ngo iyi mirongo imeze kuri uta send to back
nuwa mshora kutandu kanya ama edge yu muhanda na center line yandi twashushanyije bwa mbere ningirika kuri send to back nka kuri hano kuvuga ngo bereta byira forsa ubashe kubona center nuwa ngo iki gihe rero no kuvuga ngo harande gukoza harimo center alignment cyangwa tangent ziri umutuku noneho ya curve yagize ibihuza yo igahinduka ubururu ibi ni ibintu bose bigaragara biroroshye kubifata mugerageze gukora exercise kenshi muzahita mu mubimenya noneho kugira ngo uyicheking rero hari ikindi kintu ukora wigeze hano ushobora kureba iyi corridor yawe yamaze kuyikora uri driving uyishyira mu ntuze muri motion noneho ukayiplayinga nkuko wareba video kugira ngo urebe noneho za assembly zawe wakoze zimeze zite uko ubikora nta kundi uyikirika kiselectinga nka kora twa tubikoze tugiye kuyisendinga to back ariko no warangiza ukajya kora aka kantu bita drive ukayidriving ibintu byo tugiye gukora ahasigaye ikose tuyihagarikira ahangaha ejo tuzahita dukomezaho chapter yindi ikurikiye nuvuga ngo ujya kuri kara kitwa drive warangiza ukongera ukaza uhita ubona iyi command riteka muri AutoCAD ubonye kara kantu kabaye agashyiramo iyo ndende command ufite ukayikoza kuri corridor yawe ugakirikaho rimwe kuko nuvuga ngo ihite inabigusaba unasomyeragira ukirika kuri ya center niyo ubushaka warangiza ukabona aka kantu kagahita kaza bakavuga ngo select a feature line feature line which feature line the feature line is the center of the road then harimo kurone murabizi kariko twabikoze umuhanda ni kurone sub base n'ibyo byose bakirika kuri ok noneho iyo ukiritse kuri ok umuhanda uhita ujya muri motion urategereza iraje noneho ahita ikwereka irategereza ikabitekereza noneho hano irayiguhaye irabiguhariho bigenda assembly rero twakoze nimba mubyibuka nshuti zanjye twakoze iki gice kugera hano aricyo rain twangira dukora iki gice kuva hano tugera aha nuba ngo nicyo gice twise curve kuva hano tujye inyuma tujya hariya twagikoze n'ubundi ari daylight cyangwa se yamatari do degree cyangwa se dorambure uretse ko izose ni rambure icyo dukoraho turareka umuhanda wiplaying kuko ubu moving noneho kugira ngo umuntu abyumve no kuvuga ngo hano hejuru mujye mwiga musoma yukitetse kuri ubu tugeza kuri drive hano hejuru dufite home dufite insert dufite annotate modify tukagira kuri drive rero ni iri highlighted no kuvuga ngo aha current path ni corridor 1 hano akaba ari kuroni dirije amasego nka mbere mwaryumvishe umuhanda rain twagize 3.5 offset no kuvuga ngo ayo na offset urebe hasi no kuvuga ngo ese ijisho iyi ni path muri path dufitemo crown na corridor nuvuga ngo muri menu ya drive dufitemo ribbon path I navigate target and close then under path sub menu dufitemo corridor na crown kuri I nuvuga ngo ahangaha barabikwereka yuko wowe urahagaze ijisho ryawe rirarebera umuhanda kuri metero eshatu n'igice height aka gacumu urabona ko gahagaze ariko offset kuri distance muri position ni 0 then hano ni play or pause ushobora kugenda ukayiplayinga yagira ukayihagarika go to 0.00 niho igiye gutangira kuko mu muhanda uhera turaplayinga duhereye kuri zero tujya kuri nyine kuri yenda hihera noneho conception harimo loop reverse ibi ni ibintu bisanzwe so no kuvuga ngo umuvuduko noneho umuhanda rw'iplayinga iho design ni kilometero 60 n'enye ku isaha turari ku muhanda hasigaye biplayinge twebwe dukurikire kuri anagira ngo nzite kubibanyuriramo ariko icyo ushaka kuvuga ibyo ureba no kugira ngo urebe ko ibyo wasetinze rero ni iki byose bigomba kugira hano ngiye ku playinga no kugenda umuhanda uragenda uri playinga ukaba wowe ukurikire no aho ubona uza guhindura ushobora gufata pause ariko sibo today the software yoroshye mu gihe wayihaye umwanya rwose ugenda ureba hano kuri current station aha ngaho ntize kuri 35 umuhanda ukigenda ariko ubu kigenda nibyo gera ku ijana umuhanda uraburangiye so ibiro ntago ari ibintu bigoye umuhanda no kugukuko maze urabona ko na corridor ya wakoze assembly wakoze ku bintu bigiye byipanze nuko ngo ushatse kubifunga ugiye no kuri cross ni ibintu bisanzwe software nabo uyigure abantu bamwe ureba screen yose kandi ukanageza ukaba ati kuki kinje kikimeza uko nguko ari naho bisaba kubagana ukayikubaganira kugira ngo urebe yuko wabimenya kuko ningirika kuri close no kwango ya drive iravamo bitemva muri ya menu mbe nabasha kujya mu yindi aha rero no kuvuga ngo nuko nguko niyo nzira ya bugufi dushobora gukoramo corridor
noneho iki ni ndumva ari igice kigera nko mu cya kane, kuko ngira ngo igice cya mbere murika ko twize design supervision design, bwa kabiri twiga profile, longitudinal profile cyangwa se existing ground profile, noneho igice cya kane twize design profile, uno munsi twize no kuvuga ngo corridor rero uyikora ubanje gukora assembly, ukora assembly warangiza ugahita ukora corridor. Bashishikariza kwiga iyi software, noneho mukora subscribe kuri iyi channel yitwa AutoCAD Plus TV. Nzajya ngerageza kugenda mbanyuriramo ama software amwe n'amwe abasha kugenda bigisha ibintu, kuko icyo nabonye cyo ni uko biba bisaba kubiha umwanya. Ahasigaye aho mugize ama confusion mwampamagara, nimero yanjye ni 0788 76 99 14. Niyo ntaba mfite mashini, ibyo aribyo byose uri kubikora nabasha kumenya. Wenda aho wagize faiblesse noneho nkabasha kubona nagusobanura kugira ngo bibashe kukugendera neza. Ni ukuvuga ngo isomo ry'uno munsi reka tube turigarukirije aho ngaho, ariko icyo ngira ngo mbashishikariza nanone ni uko niturangiza kwiga iyi civil read nanone tuzahita twiga iyi Revit. Revit ni ukuvuga ngo ni software ishobora gukora ibintu byose, ishobora gukora ibintu bya architecture, igakora na steel structure, nimbuga steel structure nk'ibi by'inganda. Wenda nk'urugero nabaha rumwe ni uko hari ama design menshi nagiye mbasha gukora nyakoresheje Revit. Wenda ndabaha nk'urugero rw'ibi byuma byo mu nganda, iyi ni Revit. Kandi Revit abira nziza iraza n'ubundi igahindukira n'ubundi ikaba yakorana na AutoCAD, kuko extension ya y'amafayiro bifite namwe. Ariko icyiza cya Revit nanone ni uko ushobora kuyikoresha muri presentation, kuko burya ibikora mu buryo buri 3D. Iyi assembling iba y'ibi byuma ya steel structure cyangwa se universal column na universal beams, ni ibintu by'amabolti. Ni ukuvuga ngo ibyiza kubikora ngewe no muri civil ndabikora, ariko ibi byose iyi ngiyi byo ni rezita za Revit na Robot. Mu minsi itaha rero ndabashishikariza kuziga iyi software, kuko ndatangira nawe kuzayica mugenzi uza kuba mbasha kuba ngeza aho ngeza civil 3D, kuko niyo turi buze guheraho niyo abantu benshi cyane bari bagiye bahamagara banse, ariko nkabona sinabona umwanya wo kubagereraho icyarimwe. So reka tubihe umwanya rero hasigaye, mujye mwibuka mu isubscribing, noneho mutange na comment imenye aho nshobora kongera imbaraga kugira ngo mbashe kubimenya nk'uko mubyifuza, kuko ibyo nabashije kumenya narabimenye, narebye nsanga nta izindi nzira nabasha kubibahamo cyangwa se kubigishamo, uretse ko nabinyuza kuri aka gakino ka YouTube tugadusangiriraho ibitekerezo. Hagira undi nawe ufite ikindi aturusha cyangwa se akabona hari nk'aho wenda amusobanura nabi, yihangane asimbukire muri comment narangiza nyandikire, nzaza nyigishe ibyo azaba abashije kubandusha, kuko ntawumenya byose, natwe ngiye tugera tumenya naho tugera tubyigana cyangwa se tugera tubikura ku bandi. Ariko mbashishikarije kwiga Revit ni software nziza, kuko nk'aka wenda ni nk'akazi uko agasampo nawe niho nigishirizaho umuntu ejo bundi, ariko ni ukuvuga ngo ibyo umuntu agenda yiga bibaye byiza ubisangiza bagenzi bawe, kuko ntabwo umuntu umwe ashobora gukora akazi kose mu gihugu nk'ahandi bigaragaza muri 3D. Ariko urebye nka plan view yayo ntigukimeze kuri level 1, noneho igisenge nacyo ni uko nguko kimeze, utu ni twa dukora nindi kugira ngo bere, noneho ama section ibikora mu buryo buri automatic. Nuvuga ngo muri east ni uko nguko kuko level 0 y'inzu nanga, nuvuga ngo aha ngaha nzajya ngenda minyuza no kugira ngo bashishikarize. Noneho birabyo muri north, ukoze section yo muri north ni gutya imeze, kandi abizi ifite ka kazu hejuru n'inzozi zimeze kwa muri south ni gutya na west. Noneho numva twahagarikira aha ngaha kugira ngo bitaza kuba birebire cyane kubacanga. Hano ni nk'aho bakuye muri software yo mwana bajyanye mu bindi, ariko icyo nzi cy'iki software ya kare eshatu civil 3D, Revit, Robot Structure. Izo nzazibigisha mbinyujije kuri channel kandi bizaba byiza. Murakoze, bye.